ia uwe simana iragusora mera ia uwe simana iguhera widahera abandi ia uwe simana unwera kubibindi abandi bagize gute bavo tuhimana cyubahiro umukozi imana pastor mukesha imana atuganiriza amagambo y'Imana. Aleluia, aleluia, aleluia. Ah, tumaze kumenyerana, ndabyumva. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Shimwe Imana kuba sanze ntago nzi niba ari umushumba. Mu byubahiro bye ndamuvuga nk'uko mubona. Ah, ngo ni umushumba. Ndinjiye, numva arankongeje. Ndamurebye gusa nkinjira mu muryango numva hari ubundi bwiza bunjeho twikirize haleluya ninjiye hariya mu muryango numva ubundi bwiza buraje kuri njye nuzuye mu ntebe numva umwuka wera njeho twikirize haleluya mu byifuzo ngira njambwira Imana ngo izampe iherezo ryiza ari igihe kimwe nigeze kugira icyifuzo nkajya mbwira Imana ngo Mana aho kugira ngo nzabure ubugingo uzanyeza ijoro rimwe mvuye guterana nitahire ijwi rinza aho ubwa kabiri rirambwira ngo mbese izo mbaraga zakweza nkagucyura kuki zitakweza nkagutera kurama iyo dusenga hari igihe dusenga nabi ariko yatwica yaduha no kurama haleluya kubambonye rero ari ubwa mbere nitwa Revera Pasteur Mukeshimana Edite ndubatse mfite umutware n'abana babiri shumbye itorero ryitwa Nayoti rikorera Nyamirambo Cosmos amen shimye Imana rero ko dukomeje kubana neza n'umushumba wanyu najyaganza hano tutaramenyana ariko tujyanye muri Israel turamenyana cyane tugirana n'ibihe byiza byo gusenganya mbwira abantu ngo umuntu mutasangiye ntago mumenyana ariko umuntu mwasangiye mwagendanye muramenyana by'umwihariko ndashima Imana rero ko Imana inciri inzira nkaba nongeye kugera hano Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro ubushize abo twari kumwe narababwiye ngo maze imyaka 18 nubatse wakwibaza ngo kuki mfite abana babiri nabanje kumara imyaka 3 ntarabyara hanyuma mbyara babiri mukuru ari muri secondaire niba Imana yampaye ndayishimiye nari natekereje kuri mu muririmbyi wo mu gitabo nanakizanye ariko nyinjira hano numva umwuka w'Imana anyemeje kubwira abaririmbyi ngo bamfashe ni amagambo atarenze 3 nyinjira mu ijambo ry'Imana umuririmbyi uvuga ngo shimwa mwami Yesu shimwa mwami shimwa mucunguzi turaririmbaho nk'amagambo ageze muri angahe duhite dusoma ijambo ry'Imana uyu munsi ndubahiriza gahunda cyane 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 Shema Yesu mochunguzi, Shema mana ya mutanzi, Shema nawe mukawea, wa moto menyesheje. Shema Yesu mochunguzi, Shema mana ya mutanzi, Shema nawe mukawea, wa moto menyesheje. Shema, Shema Yesu. Tudo bem, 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 tudo bem
Dusamene umusomyi wa hano adufashe Rusi ibice bibiri murongo waho wa kane Rusi ibice bibiri murongo waho wa kane Mana data twiringiye ntago igihemuka ntawayiringiye n'umwe uzakorwa n'isoni nabayiringiye bonyine Rusi ibice bibiri murongo waho wa kane reka badusomere kabadufashe badusomere kitabo cya Rusi ibice byaho bibiri murongo waho wa kane yegeranye n'abacamanza ku rupapuro rwa 255 ibice bibiri murongo wa kane ego Bowazi avi Betelehemu asuhuza abasaruzi ati Uwiteka abare na ego nabo baramusubiza bati Uwiteka aguhe umugisha maze Bowazi abaza umusaruzi ati uyu mukobwa ni uwande ego umusaruzi ati nuwa mumowabukazi wagarukanye na Naomi avuye mu gihugu cy'Imowabu ego yambwiye ati ndakwinginze emera ko mpumba nkurikiye abasaruzi hagati y'imiganda ego nuko araza yahereye mu gitondo n'ubu keretse akanya gatoya yinjiye mu nzu ego maze Bowazi abwira Rusi ati urumva mukobwa wanjye ego ntukajye mu murima wundi kare ntuve hano ego ahubwo uje uba bugufi bw'abaja banjye uhanga amaso ku murima basaruramo bakurikire ntiyumvise ko ntegetse abahungu ko batazakwakura yego kandi ukugize inyota ujya ku bibindi unywe kuyo abahungu bavomye amen reka dusoreze kuri zaburi 119 murongo waho 122 Zaburi y'ijana na 119 murongo waho w'ijana na 22 wigwatirize yuko uzagirira neza umugaragu wawe ego abibone kugira oya abibone ego be kumpata amen dekeraho haravuga ngo wigwatirize yuko uzagirira neza umugaragu wawe abibone be kumpata amen haleluya dusomye aya magambo bushize nari ndi hano mbabwira ubuhamya ntangiriye kumuririmbya uvuga ngo Imana yacu ntago igihemuka kuva natangira gukorera Imana nabonye Imana idahemuka nabonye Imana idakoze isoni nabonye Imana idatererana abayikorera babikuye ku mutima haleluya ubushize bwabanjirije nabigishije ijambo rivuga ngo kugira ishyaka ry'ibyiza bigatera Imana guhaguruka mu gihe kitari cyo guhaguruka murabyibuka bwa kabiri ngarutse hano mba ku buhamya bwa ko Imana yamvanye naho yangiriye n'uburyo bikomeye ngo nyir'umurima abakozi nyir'umurima araje cyangwa se nyiri akazi araje kandi nta kindi kimuzanye aje gusura abakozi haleluya aya magambo nyategura cyangwa nyasoma nkunda Rusi wenda umushumba ntago ari hano tugeze mu rwanda ikintu cyari kindijije nakundaga Rusi ariko ntaragera iwabo cyangwa umenya amateka ye neza
hanyuma mageze batubwira amateka ye numva ari inzu imwe y'umugore w'intwari cyangwa umugore wakora Imana mu gihe abandi batabyumvaga neza umugore wasutse Yesu amavuta ku mirenge amusukaho amavuta Maria Magdalene asanga urusengero rwubatse rwanditseho izi rumwitirirwa ariko ruriho amazina y'abagore bakurikiye Yesu haleluya anyuma batugirira neza mu kubaka urwo rusengero basiga inkingi imwe itanditseho umuntu wari we wese basiga inkingi jyewe zisangamo nawe ukoreye Imana mu gihe cya none ukazisangamo ababyeyi haleluya hanyuma rero Rusi yamenye Imana ayimenya mu bihe bisa nk'aho bigoye ayimenya mu bihe yari umunyamahanga kazi mu bice bibanza bibiri ivuga kuri uyu muryango wa yari merakina na wombi bibiri ivuga ko basuhutse bava mu gihugu cy'iwabo bava i Betlehemu bahavuye byagenze gute bahavuye inzara yateye ariko bibiri ikavuga ko Betlehemu ari inzu y'imitsima bivuga ngo imitsima yabaga muri iyo nzu bivuga ngo imitsima yarahabaga ariko igihe kiragera imitsima ibura mu nzu y'imitsima bibiliya iratubwira ngo bagambiriye gusuhuka cyangwa baragenda naratekereje iyo tujya gutegura ibintu mu ngo zacu hari ibintu tujya dutegura mugabo akicara akaganira n'umugore tekereza ko Naomi yamuganirije haramubwira turamenye mugabo wanjye uramenye nubwo mu nzu y'imitsima imitsima yabuzemo none ariko siko bizahora iyi mitsima yabuze bibiri iravuga ngo hari kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwaki imuntu zikavuga mu nzu y'imitsima imitsima yarangira ariko bwaki igagarukamo ariko ngo ntibabyemera ahubwo barasuhuka biratubwira ngo bajyemo wabo bahageze bibiri tubwira ko bamaze imyaka icumi baratunga bagubwa neza urumva ahantu maze imyaka icumi birashoboka ko baboneyeyo n'ibintu bibiri atubwira ngo igihe kiragera Elimera cyarapfa amaze gupfa hasigara abahungu be babiri nagira ngo mbabwire ngo mu nzu y'imitsima abantu bajya basuka bakagenda ariko hari igihe hongera hakagaruka imitsima twikirize haleluya bibiri iratubwira ngo basigarana na nyina ariko nabo barapfa ntabwo arizo nkuru ushaka gutindaho bibiri irambwira ngo igihe kiragera Naomi yegeranya Rusi aramubwira nawe arapfa abakazana be bari bararongoye harababwira ngo abakobwa banjye igihe kirageze nkasubira iwacu ngeze muri Isirayeli nagerageje kumenya amakuru ya Europa ndavuga ngo kuki atakivugwa tugerageza kubaza baho batubwira ko Rusi yavaga indi imwe na Europa ise bavaga indi imwe kwa se na nyina bibiri atubwira ngo bafatane urugendo Naomi baraganira harababwira ati bakobwa banjye nimwisubirireyo igihe kirageze ngo asubire mu gihugu cy'iwacu havuga ijambo ryanejeje haravuga ngo numvise amakuru meza numvise ko iwacu Imana yabagiriye neza numvise ko iwacu Imana yabagarutseho none asubiye iwacu nagira ngo mbabwire ngo birashoboka yuko iwacu twakena ariko siko bizahora birashoboka yuko iwacu imitsima yarangira ariko siko bizahora hari inkuru nziza igaragaye ivuga yuko mu nzu y'imitsima imitsima yongeye ikabamo mu nzu y'imitsima imitsima yongeye ikagaragara twikirize haleluya bibiri irambwira ngo Naomi harababwira ngo numvise inkuru nziza ngo bagirane ikiganiro bibiri irambwira ngo baramuhobera baramusoma
baramubwira bati nitwagusiga ngo bararira baramubwira bati tuzajyana aho uzajya hose tuzajya muririmbye yararirimbye haravuga ngo tunyura mu bisozi tukanyura mu mataba ngo hose niko harushye umutima ngo ariko njye asaba Uwiteka ngo kugira ngo afashe ngo kandi Uwiteka nawe hatinda kusubiza twikirize haleluya twongera haleluya kwa Yesu hari byose duhamagarwa hari ijambo batubwiye baratubwiye ngo kwa Yesu biranagana yego baratubwiye ngo kwa Yesu abahageze babona akazi abahageze barubaka abahageze bagira amazu abahageze bagira icyubahiro ariko tugezeyo dusanga birahari ariko biradusumba ariko nagwa bisumba Imana twikirize haleluya birahari birahari amazara hari mamodoka arahari ariko iyo tuhageze dusanga bya bindi byose bigize gute biradusumba ariko ikintu nabo nubwo bidusumba ntabwo bisumba Imana yaduhamagaye ntabwo bisumba Imana yaduhamagaye ntabwo bisumba Imana dukorera iyo tugiranye ubushuti nayo iratugondera twarangiza tugasoroma abakiranutsi barasoroma basoroma amazu basoroma icyubahiro basoroma abana iyo ubashye Imana nubwo bidusumba ariko ntabwo bisumba tuyihe icyubahiro igira neza twongera tuyihe icyubahiro Bibiliya irambwira ngo bamaramaza kujyana nawe ariko ngo bageze mu nzira barapashyira mu mibare haravuga ati hoya habavugiye ko nzagubwa neza twaje batubwira ko tuzakira none dore biratuyobe Bibiliya irambwira ngo parahindukira asoma nyirabukwe asubira inyuma hari benshi bari gusoma Yesu bagasubira inyuma ubushomeri bwaza agasubira inyuma ntambara zahaguruka agasubira inyuma ibibazo byahaguruka agasubira inyuma ariko reka mbabwire hahirwa uwihanganira ibimugerageza ko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo twikirize haleluya Rusi ngo ahita yibuka havuga ijambo rikomeye havuga ngo numva ne data mabukwa agakiza Bibiliya ivuga ko abasobanuzi b'ibitabo bavuga ko Rusi we yahise akizwa haravuga ati Imana ya mabukwe nizaba Imana yanjye ngo aramuhobera haravuga ngo winyinginga kugusiga no gusubirayo iyo twamaramaje hari imbaraga zitadusubiza inyuma hari ubutwara butadushobora iyo twamaramaje barahaguruka tugakomeza iyo twamaramaje hari imbaraga zidusunika ariko tugakomera twikirize haleluya haramubwira ngo winyinginga kugusiga no gusubirayo haramubwira ngo aho uzajya niho nzajya bwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwawe Imana yawe nizaba Imana yawe nihagira ikintandukanya nawe hatari urupfu Uwiteka azaba impuhwe kandi bigize gute bikabije ngo nyirabukwe abona ko amaramaje ndi ku ijambo rivuga ngo nyirumurima araje aja kureba abamaramaje aja kureba abamukora babikunze aja kureba abasanga babikunze aja kureba hanura babikunze Bibiliya irambwira ngo bagera mu gihe cy'isaru nageze hano pasteur ari kuvuga ijambo havuga inkuru za Eliya na Elisa nazitekerejeho ngo bageze kuri Yorodani bamuciye intege iyi nzira birasaba yuko tuyigenda ariko atumara amajwi tuyigenda ducecekesha amajwi tuyigenda dufatamiri imbaraga zose zaduca intege habwira Elisa arabwira ati hoya cyewe ibi Eliya arabwira ati ibintu byo gusigara ntibirimo ngo bageze kuri Yorodani ngo abana b'abahanuzi ngo bitegera hakurya ya Yorodani bavuga bati turareba iherezo rya Elisa turareba uburyo ari bugaruke ariko nubwo bitegeye hakurya hari Imana yaguhamagaye nubwo bitekeye hakurya hari Imana yaguhamagaye hari Imana izakujya imbere hari Imana izakurwanira hari Imana yakugeza aho abantu batakugeza twikirize haleluya twongere haleluya Bibiliya irambwira ngo bagera mu gihugu ariko basanga bari gusarura heraga wagenda turi mwihinga heraga hano turi mwihinga
Eraga wagenda turi mwihinga kandi uzagaruka dusarura ndabizi neza baririmbye mwe mwaririmba bamwe bakagenda mwihinga ariko igihe cy'isarura habagiye mwihinga bazagaruka bahumbe ariko abihanganye bazasarura bazagubwa neza bazanezerwa bazasoroma bazarya ibyiza twikirize haleluya bantu banezezwa no gusarura ariko igihe cy'ihinga habeshi baragenda urambaza ngo bahinga bate bahinga bishyura sara ukagenda bishyura bahinga bishyura ubukode bahinga bishyura abacuranzi ariko igihe cy'isarura haleluya igihe cy'isarura bahagera mu gihe cy'isarura kandi bagiye mu gihe cy'ihinga ngo rusigire inama ahubwo ati hari ikintu ntakora nubwo bari mu gihe cy'isarura ariko njyewe ndajya guhumba mbariza mugenzi wange uri guhumbira he muri iyi minsi mana ikeneye abahumba uri guhumbira hehe rusarabwa ati sinicara njyewe hari ibintu ntakora ngo arahaguruka mu gitondo abwira nyirabukwe harabwa ngo igihe cy'isarura kirageze kandi ntabwo nigeze mpinga ariko ngiye guhaguruka mpumba aho abandi bagize gute bahinze mbariza uwo mwicaranye ngo uri guhumbira he ni hehe uri guhumbira ni hehe imana yagusanga uwo muri muhagazemo ni hehe twikirize haleluya ngo arahumba umunsi wa mbere arataha umunsi wa kabiri bibiliya ivuga ngo nyirabukwe amubaza ijambo rikomeye aramubaza ngo mbese muri iyi minsi ko watahanye ibintu bitubutse wahumbiye he mbariza mugenzi ngo ni hehe uri guhumbira ariko kwa ndabi inzara yakwishe uri guhumbira hehe kwa ndabi ibibazo byakurenze uri guhumbira hehe aho uri guhumbira hagiye kugaragara aho uri guhumbira hagiye kugaragara twikirize haleluya aramubwira ngo ntahandi ndi guhumbira kwa Bowazi niwe ndi kugenda mpumbira aho umuntu twazanye n'amerezo ikintu ihanagure niba ajya kukizamukana ndabwo isakoshi yanjye duha Imana icyubahiro twongere duha Imana icyubahiro twongere duha Imana yacu icyubahiro twongera duha Imana yacu icyubahiro haleluya twikirize haleluya twongera haleluya bibiliya ivuga ngo aramubwira ngo nahumbiye kwa Bowazi harabwira ngo hatinde tinda aho ngaho ntuhave yewe ntuzahakure ikirenge uzahatinde iyo aguhamagaye iyo ahakwicaje izakurengera aho uhumbira niwe ije kugusanga niwe igutabariye niwe iguhereye agaciro niwe iguhereye icyubahiro twikirize haleluya yee aravuga ngo ntahandi ndi kwa Bowazi mbariza mugenzi ngo uri guhumbira kwa nde ku Imana kwa nyir'umurima aje araje aje kureba abakozi kandi hari ikintu nabonye nyir'umurima yageze mu murima azanwa no guhemba no guhana azanwa no kuzamura no kudegrada mbariza mugenzi ngo nyir'umurima nazurajyahe bibiliya iratubwira ngo rusazinduka kare ajya mu murima agezeyo ngo atangira guhumba abagaragu hari ibyo bamubajije kuko nyir'umurima aje hari ibisobanuro yatanze nasomye ijambo rirambwira ngo turi abami n'abatambyi cyangwa ryera ab'Imana yarose twikirize haleluya turi abami n'abatambyi cyangwa ryera ab'Imana yarose mu bisa by'amaraso ya twikirize haleluya abami n'abatambyi nari ibintu bine biranga abami n'abatambyi rusa agezeyo imana imwicaza ku ntebe yitwa guhumba ariko ahumbira ahasobanutse ijambo ryitwa abami n'abatambyi cya mbere nitegereje umwami mwamuri ku ngoma hari ibintu bitamuhangara hari ibintu bitamuhangara narabibabwiye rusi ngo hageze nyir'umurima arasa aritegera abaza abagaragu atariko ko maze igihe ngenda hano uriya mukobwa n'uwa kwanda ngo batange ibisobanuro baramubwira ngo uriya mukobwa aje vuba yewe mbwira mugenzi wawe ngo icyo si ikibazo aje vuba
numuma wabo kazi yazanye na Naomi batanga ibisobanuro ariko datusobanura ibisobanuro araje kugira ngo yongera rengera abantu be kwikirize haleluya harabwa ngo kanda jevu numuma wabo kazi harabwa ngo icyo si cyo mbabajije Dawidi ngo amaze kwima ingoma amaze kwicara harabwa ngo mbese ninde wa mu muryango wa Sauli waba warasigaye ngo mugirira neza baravuga ngo arahari ariko atuye Rodebari yahengamye ibirenge abakwamakira Dawidi ati sibyo bizi ibyo mbabajije iyi Imana yahagurutse iyangira umurima yaje ibyo sibyo ababaza ibyo sibyo areba twikirize haleluya twongere haleluya arababwira ngo icyo si cyo mbabajije arababwira ngo arahari cyangwa ntahari aravuga ngo arahari ariko atuye Rodebari yamugaye ibirenge kimenye imenye ntabwo asobanutse Dawidi arababwira ngo nimumunzanire mbwira mugenzi we ngo bari gutanga ibisobanuro nabicaye mu byawe ariko uje kubahagurutsa aje vuba cyane twikirize haleluya abo ngabo nibasiba bari gutanga ibisobanuro baravuze ngo aje vuba baravuze ngo aje vuba yavuye Mowabu ariko data wa twese mwiza twikirize haleluya twongere haleluya ngo arabege Hebwa ati ikibazo sukwaje vuba ariko ngo hahaguruka umugaragu mwiza mbwira mugenzi ngo abagaragu bose si kimwe hari abatuvugira neza harahaguruka harabwa ngo nubwaje vuba kandi akaba amaze igihahumba ariko dore ikimenyetso ntago yigera ava inyuma y'abahinzi dore icyambe kuva mu gitondo yarari hano mbariza mugenzi ngo uhumbira he Ese uhumba ryari ese barakubona abagaragu barakubona hari abagaragu beza bajya kudutangira raporo twikirize haleluya twongere haleluya aramubwira ngo umva ngo ahita atambuka aramwitegereza mana ni kwitegereza aho hantu mana niyo njye ari kurebe mana niyo njye ari gusure mana niyo njye ari gutekerezaho ngo aramureba aramwitegereza aramubwira ngo mukobwa wanjye Mukobwa umurimbye araririmbye ahubwo ngo twari kure y'amasezerano nta byiringiro twari dufite ariko twigijwe hino n'amaraso ye abatagiraga batate barababona tagiraga banyirase barababona batagiraga basewa barababona twari kure y'iki y'amaseze umwisirayeli n'umumo wabukaze aramubwira ngo mukobwa wanjye aramubwira ngo bantekerereje ineza mwagiriye abagabo bana bantekerereje ineza mwagiriye nyokobukwe biratubwira ngo bahinguka aba mu mudugudu baje biruka ngo barabaza ngo mbese ni Naomi harababwira ngo hoya ntago ndi Naomi ahubwo nitwa Mara amazina bari kukwita wikwiyongerera ahandi hari Imana ije guhindura amazina hari Imana ije guhindura amateka hari Imana yakugarukaho hari Imana yakubaka hari Imana yagukomeza hari Imana yaguha agaciro ahantu wari waraburiye agaciro twikirize haleluya kongera haleluya nyuma y'ibyo arababwira ngo nimukanyite naho mujye munyita Mara ku iteka yangira ibishari nyuma ya Mara hari ibyiringiro nyuma yo kusharira hari ibyiringiro nyuma y'umubabaro hari ibyiringiro arababwira ngo nimukongere bibiliya irambwira ngo Bowazi yegera Rusi aramubwira ngo uhereye none niyo magambo twasomye arababwira ngo uhereye ryari wabyumvise mukobwa wanjye ntuzongera guhumba mu murima w'abandi kandi ukuzajya ugira inyota ujye unywera ku bibindi abahungu banjye bavomye iyo wubashye Imana iragusoromera iyo wubashye Imana iguheraho idahera abandi iyo wubashye Imana unywera ku bibindi abandi bagize gute bavomye duha Imana icyubahiro arabwa ngo uhereye none ntuzongera kugira icyaka umva itangazo hari ibyiringiro ku bantu bubaha Imana hari ibyiringiro ku bantu basenga bibiliya irambwira ngo uhereye ako kanya Rusi mugarure imitima twikirize haleluya twongere haleluya twongere haleluya twongere haleluya
Bibiliya yambwiye ngo Rusi arataha kangaruka kuri iri jambo havuga ngo kandi ukugize inyota ujye unywera ku bibindi abahungu banjye bagize gute bavomye havuga ngo kandi ntiwumvise itangazo rivuga ko batazongera kukwakura iyo ubashima hari amabako atagushobora iyo ubashima hari amabako atakurwanya iyo ubashima hari imbaraga zitaguhagurukira ahubwo ngo hari itegeko ntazo nonaha ntago ari irya kera ntago ari ije ejo bundi ahubwo ari ije nonaha riravuze ngo uhereye nonaha ntihazagira uwajya kugira gute kukwakura yemwe abubaha imana hari imbaraga z'amabako amanutse atanze itegeko ko nta maboko yose azongera kugira gute kukwakura duha imana yacu icyubahiro ngiye gusenga bibiliya iratubwira ngo Rusi agirira umugisha kuri Bowazi twari kureba amasezerano nta byiringira twari dufite nyir'umurima yahageze tari bisobanutse birasobanuka nyir'umurima yahageze bakwambuye agaciro karaboneka nyir'umurima yahageze tagiraga ijambo ararigira nyir'umurima yahageze abari abahumbyi bahinduka batunze abakozi bagira abakozi babo bagira abagaragu twikirize haleluya bibiliya iratubwira ngo Rusi arongora Rusi Bowazi arongora Rusi Rusi ngo akigera mu rugo utaragiraga izina utaragiraga ijambo utaragiraga agaciro ndebera Rusi ari gutambuka ajya mu murima ababwira ati mwese muhagarare hano mwese abahinga muhinge hano mbwira mugenzi we ngo gusenga bikingura ijuru gukiranuka bikingura ijuru korera imana bikingura ijuru korera imana bitanga agaciro bibiliya yatubwiye ngo Rusi akihagera ahita ashaka arabyara maze kubyara biratubwira ngo abyara ahita ashaka abyara Obedi twari kureba amasezerano twari kureba amasezerano nabajije amakuru ya Naomi ya Europa barambwira ngo Europa burya ni nyirakuru wa Goliyati niwe nyirakuru wa Goliyati Rusi arahindukira abyara Obedi Obedi nawe abyara Yesayi Yesayi abyara Dawidi Rusi aba nyirakuru wa Dawidi ijambo rikomeye iyo ubashima hari imbaraga zikurwanira kandi bikurwanya ntabwo ari ibiri kure ntabwo ari bugufi yawe nta nshuti yawe nta mwanzi wa kure ahubwo ni uwa bugufi niwe uzakurwanya ariko imana izakurwanirira tugiye gusenga Rusi aba agira izina Rusi agira ijambo Naomi amakuru ya Europa amakuru ye arangira kwa Goliyati arangira ku mahanga naganiriye n'abantu barambwiye ngo mu bigishwa 12 bagendanye na Yesu Yuda wenyine niwe baturukaga hamwe niwe bakuranye niwe wamutwazaga mwazi wawe ntabwo ari wa kure ariko Imana twiringiye izaturengera zatugeza kure zaturwanirira izadukomereza amaboko twikirize haleluya Twongera twikirize haleluya. Rusi agira ijambo. Kuko nyir'umurima yagize gute yahageze. Dusoreze ku ijambo rivuga ngo Uwiteka. Wigwatirize. Bantu bahagurutse wigwatirize. Ntambara zaje wigwatirize. Ntabone inzira wigwatirize. Kugira ngo abibone. Bekumpata. Maso yanjye aho kwahagizwa n'umubabaro yahagizwa no gushaka agakiza kawe tugiye gusenga nyir'umurima araje nta kindi kimuzanye aje guhemba no guhana aje gusura abakozi hari ibirego bazatanga hari ibisobanuro bazatanga ariko uburyo ukorera Imana bigiye kugusobanura mu bandi uburyo wubaha Imana bigiye kugusobanura mu bandi uburyo uyikorera bigiye kugusobanura mu bantu birashoboka ko ugiye kandi ugiye mu gihe cy'ihinga ariko igihe cy'isarura kiraje nubwo mu nzu y'imitsima imitsima yashize ariko hari igihe yongera kugaruka duha imana icyubahiro tugiye gusenga iminota yanjye irarangiye
tugiye gusenga mana yongera yigwatirize mu rugo rwawe yigwatirize nshize nabwiye ngo yari igwatirije ndayibonira tabara ijya yigwatiriza taragiraga izina karigira ijya yigwatiriza Nawomi witwaga ma aba muri karitsiye bakagaruka bakavuga ngo ni wa uhiriwe iya yakugarutseho bahindura izina iya yakugarutseho bahindura amagambo abamuhamagaye baravuga ngo wewe ni wa ugarutse harababwira ngo hoya yarababwiye ngo ni je ugize gute ni wa uhiriwe ataruye ataruye Obedi ataruye umwuzukuru baravuze ngo ni wa ugize gute uhiriwe hari izina bagiye guhindura kuko hari ikimana igiye gukora duha imana yacu icyubahiro data yigwatirize kugira ngo abibone be kugira gute be kuduhata amaso yacu aho kwahagizwa n'imibabaro aho kwahagizwa n'agahinda yahagizwa no gushaka amaso y'imana mbarise wo mwicaranye ngo mbese muri iyi minsi uri guhumbira hehe hatera umukoresha wawe kuza kugusura tugiye gusenga aho uri guhumbira niho nyirumurima gusanga yuza guhumbira mu nzu yaguma aryamye yaza kuguma aryamye bibiliya abasobanuzi bo batubwira ko nta nubwo yari umucunguzi wabo wa bugufi hari undi wa bugufi ariko kubera gutindana nawe ngo abazi uwagombaga kumuhungura haramubaza ngo mbese byashoboka ngo akura urukweto ararumuha bisobanura ngo amuhaye ubutware ngo Bowazi aramucungura ndagira ngo mbabwire ngo aho utabonaga inzira niho Imana igiye guca inzira utabonaga ibyiringiro niho Imana igiye kubikura ntabwo Rusi yari uwaguhungurwa na Bowazi ariko imbaraga ziyamuhamagaye imbaraga ziyahagurukanye nawe zamuteye icyubahiro atunga urugo rwo kwa Bowazi tugiye gusenga Imana iri kugusanga he ko nyir'umurima aje nta kindi kimuzanye aje guhemba no guhana aje kuzamura no kumanura bushize narababwiye ngo hari ijambo tujya dukoresha rivuga ngo izakenyuruza abantu nirangize dukenyeze ese iragukenyeza kubera kurusha abandi iki irabahagurutsa kubera kubarusha iki iri jambo ndarikunda kubera kubarusha gusenga barusha gukiranuka barusha kwirinda barusha gusenga barusha gutanga icyacumi barusha kwirinda amagambo barusha gukorera Imana irabakenyuruza kuko barusha iki ariko nyir'umurima ageze gute araje tujye gusenga reka mpamagare mwarimu atambuke tujye kubwira Imana ngo twambike imbaraga siko njya numva umwita reka ku mwana muda yakabaye pasiteri tujye kubwira Imana yongere itwambike imbaraga aho turi guhumbira tuhatinye nyirabukwe yaramaje ngo mbese uri guhumbira kwande bantu babuze aho bahumbira bantu bari guhumbira ahatandukanye ariko tugiye gusaba imbaraga duhumbire kwa data azahadusanga reka dusenga Imana haguruka dusenge Mana data twese uri mu ijuru Mana ishobora byose Mana yacu bwite navuze ngo nyir'umurima araje kandi aje gusura abantu be haja kurengera intoreze zimutakira ku manywa na nijoro uyu ni umunsi wa gatatu abantu bari imbere yawe hari ijambo abigishwa bigeze babwira Yesu baramubwira ngo aba bantu dore bamaze gatatu bari imbere yawe dore barashonje ngo arebye abona ntacyo ariko ngo abarebye abagirira impuhwe iri teraniro twaje guhumba twahumbiye hano hongera utugarukeho hongera utugirire impuhwe hongera utwiyereke uravuga ngo hari icyo tabasha gukora abantu masezereye bagwa mu nzira bagwa isari bakahasigara twambika imbaraga dukoreshe duhagurutse igwatirize uturengere kugira ngo abibone be kuduhata maso yacu amaze igihe yahagizwa n'intambara ariko dukeneye yuko turengera katugarukaho buri wese wateranye akongera agahagarara mu ruhande rwe akisuzuma yarangiza agakora nk'uzahembwa urakoze
mu izina rya Yesu. Amen. Aleluya. Aleluya. Nimefika bandarini. Aleluya. Aleluya. Jina lake Yesu ni nani. Aleluya. Aleluya. Nimefika bandarini. Aleluya, aleluya, jina lake Yesu ni mnara. Aleluya, aleluya, nimefika bandari. Aleluya, aleluya. Jina lake Yesu ni nani. Yesu ameniokoa, amenipa utulivu, kwake ninaona raha, ninataka Bana sifiwe. Tuzamure gato ibiganza duha Imana icyubahiro. Haleluya. Muntiza amajwi twikirize haleluya. Reka twongere ijambo ry'Imana amashi menshi. Ukozi Imana, Imana iguhumugisha.